Dutangiye weekend mvuye mu kibada tumva ngurumana tumbashaka kukumasa ngafata ico kimuri uzusange mu buriri yuri menge singuha gahenge yewe mu munota neruduturishana shaka ko twemisanya bagute mu dupapa tumba ngunduku nurukinyuma ukaza sunika nutakanda kuzimya oh yeah kunyima wana byicuza kuko buri saha bandi mondaka nagusanga mu nzozi kuri fingazi nsa shaka kubareka njya kwizinyama ugashaka kuko nta uretse gato cyane urumva neza mbaye mbishoboye uyu mutima nawukuramo nkajya kujugunya muri toilette ugashaka icyusimbura yego ariko simbishoboye no kumwikuramo byarananiye nejo bundi naye umuntu yaraje arambwira ati dore uraya rwaye sida yaraboze arenda gupfa ndakurera kumwikuramo byarananiye abibwira Kayusi abimbwira njye yego data twese wo mwijuru data twese wo mwijuru umve inosengesha gusabye ngo aragira umuruhure rwose ngo yamaze iminsi rwose ari kunukira imihanda yarasebye rwose yagiye mu bavumu kuraguza data twese wo mwijuru ndagusabira rwose uno mu mubyeyi rwose mu ruhure arashaka gupfa ngo ndi ariko nanone ahantu Makeza ntatuye ntabwo biyo byapigasiganwa n'itabi ahantu atuye kandi ni kumumurira ni kumumurira uretse arakujyana arahamisha urashaka kumuvana ukamujyana mu cyaro ndashaka ngiye mu rugo bambwiye ati genda umuzane niba ataranakira tumuvuze ese ubundi barinda bakuroga ngore mu ntera ntuzongere guharya ngo ni muniki umuvana wawe njyewe umuntu udashaka kugenda mu murya ndimo nta kintu tuba dupfa ubu nona uramukara nta kintu mpfana nawe uranyihakanye cyane na Kayusi mugende mujye kwibanira mu buzima Kayusi arimo kandi umukuru kumugira inama fata ubusa bwawe bujyana kwa kinyendaro cy'ikigore cyashaje agende ubundi santa yo kudutera iseseme hano murakaje ngenge kuzishakira amakuru yanjye ahagije yanukira ngo mu cyaro ko kwiwana ndebe neza cyangwa cyishoze cyangwa mbaze ni mu Makeza afite abana barindwi niba dusanga tabafite uzadupfukame hano uzaze kandi baba mu rugo baba mu rugo ni wowe wacubitse Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Of course mwenye nitwa Cheketu mugota kina n'abana ukina n'abanyenoso batandukanye mu cyo gihe tarukanye sabanganye mutarasanye nanga saramitima ko bankurikirana nguramo ga Kigali ne yunze 5,994 n'abantu 250 turabara bakengo twuzuze 100 tuzamure umudari wishimye jya kuri Ishyaka TV 550 kore subscribe ndi kumwe na Shitani Kayusi ndi kumwe na Makeza byiza cyane kwa twicaranye hano ndetse ndi kumwe n'undi muvandimwe araza kubibwira ayima nizera komeze neza Kayusi nyuma yo gutagwa muri yombi nagwega kuri Kigali News 5 ariko tuzatumana gusoza by the way dutangiye weekend mvuye mu kibada tumva ngurumana tumbashaka kukumasa ngafata ico kimuri uzusange mu buriri yuri menge singuha gahenge yewe mu munota neruduturishana shaka ko twemisanya bagute mu dupapa tumba ngunduku nurukinyuma ukaza sunika nutakanda kuzimya oh yeah kunyima wana byicuza kuko buri saha bandi mondaka nagusanga mu nzozi kuri fingazi nsazi biswi na dekati gudufata we no mubande yo nishitani Kayusi ko mubizi tutangiye ko nemvuye mu kibada kandi ibyo nibyo wazize oya nzirikise kwanze gupfareze mudanyina uramya ko ngefite ubwoba nyine wazize ko waravuze umuntu mu mutero bw'inyuma oya none si ko ari indirimbo kandi igomba kuvuga abantu nkunda okay bigi na mwese nizere ko mumeze neza Makeza meze neza batse mu kwa Makeza ari umumere cyane banisubiza abafana bawe shado ikibazo nuko banyanga n'ukuri kw'Imana ariko abankunda n'abanyanga bose ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo
Imana ibaha umugisha. Kumvira kino gikobwa ubundi mupfana. Baretse abanze Mu izina rya Yesu. nawe mufate Abapagani se basenga Imana uko abapagani tuzikora mu rufo bw'Imana. uwo ni mukuru wanjye imbere yarasengaga sinzi ikintu Nawe Cyaje urashaka ko kubihindura. Kigali. umva Cyaho bagiye. tubyumva gutyo system imeze neza ariko wabaretse ariko system imeze neza meze neza nta kibazo ndabona umeze fresh ndetse n'ababonye ku isura barimo barabona zino sura zirimo zirasa ukuntu ibintu bimeze neza turasa ikaze kuri Kigali News 25 Babwire oya nababwire banamumenye n'abatari bamuzi. akazina kawe rati nimba atana ngombwa n'urivuge Ni Kararisa nese hari ni. nitwa Kararisa Uwineza ubi neza Bakona namuze kumera. amakada mupfana iki uyu ni mukuru wanjye okay ayo hagati y'ibisambo bibiri niko navuga Bajya banga ngo amenyera gusekara yawe ariko ngiye muri akanya mfite isoni zo kunyikirana zo kunyicazanya n'uyu niba ari muri ndahabi niba ari muri ndahabi niko niba bamwita igise kibi niba bamwita karuhariwe niba banyidishinzi niba ari bamwita ndese nawe wewe uko ateye niba ari umugore niba ari umukobwa kibyaranyobeye umuntu wagukundaga niwe urimo kuvuga mu magambo ariko ngiye unkunda nkandi ko njye ubwanjye nikunda njye ubwanjye banza umuhe pole kwanza pole yiki kubera ko yagiye gupfumura amazu kugira ngo bikunde nanjye ngishe kugira ngo bikunde njye gupfumura baramuroze bamuroza kwa iki yazize iki kugira ngo mvuge uretse gato yitabye telefone turi mu kiganiro abagiye gutya tuje kwa muganga biranga kumushakira muganga gakondo mutabazi utamuzi namamagara kuri 07 uretse gato none bagikwamamaza konyiruka amagara muganga gakondo mutabazi kuri 0788 43 45 250 tunemwe muganga ko umutazera mu kare ka Rwamagana avura indwara zitandukanye agaruza ibyibwe atanga n'urukundo kuri wakayusi avura n'imitezi byose yongera na nyashi agatanga n'umubiri ugira atanga n'amafaranga Sitari banze pole kwanza zaguha ni muhono miroza bwiza uzazifata reka dusuze kwanza dukuri cyose mu gihugu n'abari hanze y'igihugu bose mu pole mu keza Mama keza nge mu apole igamije ikinyene imuhonga iki bari baramuroze yazize ikinyene mushakira umuganga nyene yazize iki umuganga kororira yazize iki bamuroze yazize iki wamubajije uzigungu ikintu nyeka muganga yatubwiye ko yarozwe urumva na mwene wawe witwa Shiba urumva bapfa imitungo ntabwo ari by'abagabo rero by'abiganiro mwakoraga none se Shiba ntago ari wa wundi nawe wowe waje kunkunda mbwira ngo arashaka kunyiza ngo arashaka kunyiza ngo avuye muri Amerika ngo afite amafaranga menshi ngo arashaka kugira ngo umugabo we niba baroze rero twari kumenya kamwe nese wabigwe n'iki ko wasanga ahubwo barimo no kubipfa kugira ngo nakunde muganga gakondo ni wabitubwiye kandi koko yabitubwiye nese uriya mugore yaraziranye n'uyu cyane umukene mwe muziranye baziranye gute bararwanye barateruranye baretse gato ihangane wongera akabaraga reka nigire hano barateruranye aho turakoresha mikoro imwe ariko mutwihanganira indi muri kaka katorohiye kusasira pfa Imana izayibaha Kayusi arimo aragushinyagurira mubwira Kayusi nta kintu namubwira ni kateye muri we nta kinyabupfura agira nta nubwo ashaka kubona umuntu ngo ararwaye wapi basi ngavuga ati basi ubwo urwaye reka nihangane ibyo ntago ajya bigira wese ugira ikinyabupfura ngenda mpamya ko wagiye mu bapfumu wagiye mu bapfumu kujya kuraguza kugira ngo bikunde ahubwo unyangiriza unankunde ku ngufu bitakunena gukati biravye ibitungo byenge ntago mbizi inaho mpamvu ngubu wagakwiye kuba wapfuye nona ugashira rwose ukanasira burundu umuryango w'ikisi ni ngombwa kumenya uyu nguyu ntabwo twaganiriye mbere yuko oyambariza kino gisambo cyane ariko seka nibarize mukuru wanjye atavuga uretse n'amavugi reka nibarize mukuru wanjye ubundi wakunze umutinganyi mu ruhe rwego mufareka mufatire kuri no telefone nacyo akiri mari mawe oya ndamufatire yewe padiri subiza rero reka nkubwize sibyo uri murumuna wanjye ndabyemera oya nta bintu byinshi subiza ijambo akubwiye se weretse nkavuga kubera kuri kuvuga utugambo twishi vipi za ubundi asubije ibyo mubwiye cyangwa ari gusubiza utugambo twishi rero kugukunda urukundo rujya aho rushaka urukundo ntabwo umuntu aza kuvuga ngo yose maragambana mworere sibyo ntabwo isiya ntabwo urukundo ufata umutima ngo ubwire ngo kunda isiyaka sibyo urukundo umutima w'ubwo urifata ukavuga ngo ndakunda runaka kandi ikindi ntabwo nimereye neza
mumbabarete isa kunzana muri ubu butiku ntago ari sawa ndakwinginze pe nose sister ngiwanye bagutumye gute ko waje uretse gato waje uza kumusura uza kureba uko ameze wanatubwiye yuko je warananyihamagaye nyakoranye kwa Makeza ntabwo wari uzahari kuko nta telefone afite urumva uba ngo hari ibyo nabonye byamubayeho reka no kumureba ariko nyiramwa ngo Kayusi Shitani Kayusi azabe nawe hari ibyo mwibarize ubundi cyakubaye mu cyaka kuzana nani iki tutarajya kubira niko yasaze yanakoze uretse gato ikintu cyanzanye mu mare mikoro gato yakayo gato okay ntabwo twari tuzahari gusa twumvaga ngabi Kigali ariko tumukimara kumva uburwayi bwiwe twese iwacu bese bambwira ati tugenda uje kureba mukuru wawe kuko twebwe ntabwo twabona uko tuhagera genda turebere koko niba ari byo ese icyo ngira ngo nkubaze uyu wagiye kumukunda Papa Keza uziko ubundi wamuburanye iki abari abantu uri guteza agahinda nukubera iki koko wasanze abana ko n'umujyo bantumye bambwiye ati taha uzusanga ababyeyi bafite agahinda baranamunaniye baranamwanze numvise ngo iwabo nta nubwo yanajya ngo baranamwanze ngo nta nubwo bakimukeneye ahubwo uyu ngo arimo kumusabira imbabazi reka musabire imbabazi ariko tunuma ni waba bumve ko yahageze si ukumwanga ntago ari ukumwanga umwana niwe wiha ingobyi ahubwo we naze yumve yuko yakoze ikosa areke ubundi ukunda umutinganyi mu ruhe rwego koko Papa Keza wambabara ukansubiza impamvu wanzi Papa Keza ugakunda umutinganyi Nyarwanda cumwe ngo kami kamuru n'umutima bakaravuga ngo kuntu gukunda kuko unakunda abana arabizi ko nge ntabyara arabizi neza ko ngewe ntamushimisha mu buriri ntago nanoza amabanga y'urugo ajya nkunze mu ruhe rwego nyene nasubize kandi ujya mu nabyo bakabagenzi bawe ndi kubona wenda no kumubita mikunda reka mufate imikoro migoma na mumage iyo mikoro migoma hepfo ahubwo se bukubitwa gusa kuri buryame hano hasi n'amakarezo tukayambara tukakubita isoko kabwana utushe kuko ubu ngubu yakuziye muri umuna wawe nyine utushe gato ndaje nkwereke utushe ndaje muhane jewe nanakubwire nibazo ngiye no kumuza nawe se gatama Makeza rigware ntagarahakira kandi abafana oya niyo nabandwaye uyu ngo yasarwara rwari ngari gushira hano ngakuremo iki ngakuremo ikarisa yigukubita ngo nzankubita ibere ikinyabupfura iryo bere ryera konse ryabaye nk'umushimi nk'icebe ry'inka wewe wankubita ibere kandi bikambabaza kare ikosa rya mbere nakoze reba byakubita urabona afite amahane nk'amuntu nawe niko kosa rya mbere nakoze kumwikuramo byarananiye oya afite ibicebe birajebajeba nk'icebe ry'inka twaragira ngo azankubita amabere urabona yankubita amabere yewe okay asukuko mbabarura umbwira ikintu umukundira mu by'ukuri nakubwira ibintu bibiri navuga amagambo menshi dore ko yikarisa mu kanwa ariyo mpamvu tugambo twiza wambabara ukambwira twibusana badukurikiye muri commentaire mujye mugabanya urwango mwambwiriye uyu mugore akandika urwango abana muri commentaire mwambwiriye uyu mugore akandika akampa amahoro kiwe nkamenya ubuzima bwanjye ko kuva kera aho yahoze agenda ngo arashaka unkunda ngo arashaka umuhira umugabo ko namutera inda ko ngewe nibera mu bibuno by'abagabo ku bibuno by'abagore nge ntabishaka nta santima zirimo nta n'uburyo burimo mwangiriye inama kino kigore rwose mukakimbwirira abana muri commentaire mwe mutubabariye gutukara si byiza cyangwa nunano kunuke ariko badawe no kanukira umufana cyangwa nikiri umutumirwa amakesi bibazo babaje namubwira oya gukunda umuntu ntabwo urinda gutuma ntabwo urinda kuvuga ngo ndakunda runaka sibyo kandi ikindi ntabwo nzabwira umutima wanjye gukunda runaka tukumvikana niba narisanze nkunda Kayusi uwo atankunda ndumva umuntu atabimora byonyine nanjye ndabizi ko Kayusi nta kinyabupfura muri wagira ubaye umukunda ntakubaha sibyo ubundi naryo kosa rya mbere nakoze usibye ko natagira umutima wanjye ngo uvamo baye mbishoboye uyu mutima nawe ushaka tuwarete njya kuyijugunyamo ugashaka kw'Imana kuko nta cyane urumva neza mbaye mbishoboye uyu mutima nawe ukuramo nkajya kuyijugunya muri tuwarete ugashaka ikiwusimbura yego ariko simbishoboye no kumwikuramo byarananiye n'ejo bundi nawe umuntu yaraje arambwira ati dore uriya yarwaye sida yaraboze arenda gupfa ndakurahira kumwikuramo byarananiye abibwira Kayusi
abimbwira njye yego data twese wo mwijuru data twese wo mwijuru umve ino sengesha gusabye ngo aragira umuruhure rwose ngo yamaze iminsi rwose ari kunukira imihanda yarasebye rwose yagiye mu bavumu kuraguza data twese wo mwijuru ndagusabira rwose uno mu mubyeyi rwose mu ruhure arashaka gupfa ngo umutima akawushinga muri toilette napfe rwose duserebure tujye kunywa byeyi na rikeri twishime kubera ko ari kwishakira urupfu he ibyo umuntu yabye byasarura data twese wo mwijuru fasha uruhu no muntu rwose yasaze ntabwo yakize uyu arimo kuva mu mutima ngo awukuremo ngo awuroye muri toilette ahubwo pfa viyuzi turenze hitaka tubanze tunaserebure uziko umwana uziko nahamagaye Kayusi nkamubaza nkamubwira ati urumva mama Keza ararwameze nabi ngo kereka numvije ngo arapfe ngo ndadeni mbogo yo yitabye Imana none se abapfuye bo n'imbazi abapfuye bo n'imbazi yakomigeze nta gahunda mfite yo gupfa ariko sister yo wumva wenda bavuye mu cyaro urumva uzakora umuvandimwe navuye mu cyaro ko arwaye ntabwo akanamurwaye ngo no mugamaga umva icyambere uyu nawe ntabwo yazanye n'urukundo tukumvikana ntabwo yaje kundeba ari urukundo rumuzanye avuga ngo wenda mukuru wanjye yararwaye reka njye kureba mbaza amakuru y'uko arwaye menye ubuzima bwiwe iwe ari kuza yibanze mu kumutinganya pana kuvuga kuza yibanze icyo dupfana wenda nganangire imwe nka mukuru shaka ko akabonye Kayusi agahita amupofoka none se ntiyankunda reka njye bankunda nibeshye wamwe sibyo bareke ngo niba yankunze none se kuko atankunda urabona ntafite igikundiro reba nyashi reba vodo nta kintu amubarira reba vodo reba gatoto reba ahantu hose nyashi n'ibintu byiza reba makeup ahantu hose none se basi wamukunze mukunda gute se ko namufata nk'inshuti yanjye isanzwe ko wowe ntabakunda nawe kuri kimwe mutangamo password ubwo ahubwo wewe nimba wagize ishyari ry'uko ari kukuhanura anakugira n'inama ugahita umubwira ngo yankunze cyangwa ngo bari kushyigikira wewe umuntu yangire niyi inama se yayi nakubwiye mama Keza muhumurize mubwiye ati Paul kuko ararwaye Paul yiki ararwaye yakwirukanga ku musozi we urabona we ntabwo Paul ngo bimarira iki ni ikihe cyawe nzi ni iki cye ko ntacyo nzi we yaje tugataha yaje mu wagiye muri munaka gutanga gukura muri no gucaka ukamuvana kiga kamujyana mu cyaro naze tugende ariko nanone ahantu mama Keza ntatuye ahantu atuye kandi ni kumumurira uretse arakujyana arahamisha urashaka kumuvana ukamujyana mu cyaro ndashaka ngiye mu rugo bambwiye ati genda umuzane niba ataranakira tumuvuze ese ubundi barinda bakuroga ngore mu nda kurahi simwe n'abantu bamuroze ngo mwene wowe sundira mu bamuroze uramuzi sishiba bamuroze numva ngo atuye muri quartier za atuye muri quartier ariko ntabwo uramenya ibyo ari ntabwo ndamenya ibyo ari byo nta nubwo muzi rwose ariko se ubundi ngo mupfari ariko numva ntazi nawe numva arimo arakuro uyu nguyu se ko ese ko nta kintu akuvana mu cyaro gakunze nako gatoki nitwe dushyimo nta sombe nakuzaniye wanyandoye wakoze so mbwira ngende ndisubize nyine ndakubwiye ngo wanyandoye wakoze ntabwo bishimye uvuganyije inyo uyu nguyu dore ikintu ugiye muziho azi gutesha agaciro abandi ngo nta discipline ngo tugira ngo ntabwo twiyubaha urumva ngo ntabwo ngo tuzi ngo gutanga keya abazimuhaye ni bande se bazigwaye ukanyurwa akafite igikundiro make igikundiro cimbwa kazapereza nkunda abakecuru bashaje igezanga ngusa wigeze zambaza asaga n'izi imbabazi ushaka no gupfukama tuza rero ngusa imbabazi iki namusabye imbabazi z'ibitutsi namututse ntabwo namusabye imbabazi z'urukundo nyamufite ngo ndashaka kumufira mu kabunu zapereza none se ko nubundi ugishyuha mu kanwa none se nashuha nimba bandongoye mu kanwa agusubije neza ariko saba dukurikiye reka mumfashe musabire umuvandimwe wacu umunyamakuru mugenzi wacu rwameze nabi ndabaze kubivuga neza izi ntebe nayo kuba nazibarunze hejuru ubomba uko ari babiri urabizi ese waba werekanye iki kuri ku muvandimwe wawe cyane w'abavandimwe b'iyi minsi bakurenza avuye mu ntara sibyo aje kunsura akuzana agasombe nyine ikintu kizima ari kumbwira hano ni iki musubize yakubwiye ngo arashaka guhura na Kayusi kugira arashaka guhura na Kayusi yego nabahuje wabahuje nawe mukabari ahubwo ari gushyigikira Kayusi mbese bafite n'ibyo bazanye ngumva ngo babanje no kuvugana Kayusi anumva ashaka kumugira inshuti sister ibyo avuga nibyo arabeshya ngo tubwire Kayusi nagamaze kubyivugira se barita tubwire nawe yaba n'inshuti yanjye kuko urashaje abana barindwi koko
abana bangahe bari umubyeyi w'abana barindwi ndamubwira ko ashashe imvura gihe yanze kubyuba pe namugiye fata mikoro yawe n'umwe afite inda yanze kugutera njye hari n'igihe yakwinjira ngo ki njye yakwinjira inda yaje ubwo rero mufite abana barindwi mu cyaro umubyeyi w'abana barindwi nayo bavuze gene ni keza kuri mu cyaro ni keza mu cyaro nziba nafite ikintu niba nabiri yasigaye nyina mu cyaro yebo abo nibo yakubwiye kugira ngo umukunde aragakundwa n'imisi nkunda njyewe abakecuru bashaje bameze n'imvireba imisi yararanze asigaye ku katsi asigaye ameze nk'igiti cyambaye icyatsi nkorera atanye ndi kumwe nawe imorera iki sura muhumuriza ko uyu nguyu mufite ibyo mupanga panga ibiki nimba ari wamuje nabari abapfumu gira neza wigenera mugiriye neza nimba ari wamuroshe ngo ajye kuhura nabari abarozi ngo biratuma abona isambu buretse gato wagiye gusenga imana se sibyo ariko bafite imbaraga zabo nabo imbaraga zaheze barazifite ariko nubwo bazifite ntabwo uyu nguyu ari kujyayo bashaka baba ari abarozi icyo nshimira muganga wamvuye nkaba mbasha guhumeka umwuka w'abazima aya masaha nari kuba narapfuye ahari anyumve usigira ngo bamuroze mubyeyi ndagushimira bitewe nuko utumva buretse arashimira mbikuye ku mutima pe buramushimira nzashimire njye ku giti cyanjye sibyo ikindi wowe nawe Isiaka ntuzongere kumpuza nawe ntuzongere guharya ngo ni muniki ubundi njyewe umuntu udashaka kugenda mu murya ndimo nta kintu tuba dupfana ubu nonaha uramukaraba nta kintu mpfana nawe uranyihakanye cyane n'akayusi mugende mujye kwibanira mu buzima akayusi arimo kandi umukunda njyewe nawe do ngizene kandi umukunda kandi unkunda we nta nubwo utezereka kuzava mu rukundo rwanjye unkunda ndabizi neza ibyo wakora byose bose barakumenye kukubwira ngo maze no kurambirwa nabi ahubwo ugira uri no kutunukira njye ndi kumva uri yose ntago ari sawa ariko nawe oya ninshaka mbe nani wajya imbere se ubundi genda yagize agashari kubera ko wabonye nawe uri kumugirira inama fata ubusa bwawe ujyane kwa kinyendaro cy'ikigore cyashashe agende ubundi santa yo kudutera iseseme hano murakaje umugore nk'uri ubundi mayi mumutunze muwe buryo ikirima rima cy'umugore cyabyaye imbyaro 7 gitabana kiza mu mujyi kijya gushaka abapfumu ngo babone gusambu aranyoboka arambona ngo araza kunkunda ngo ashimira muganga ikikorwa ari uburyarya buri afite uriya ko ari ukugira ngo nejo bundi ese muganga ne yagukijije gena ibyo bya muganga ndako muganga bwanyu nagaferinze ntabwo muganga bwanyu bwigeze bugira icyo munkoraho ariko uriya ni wari warananiwe ariko uri byageze neza njyewe ariko njyewe nanze gukira makeza nigene mu kiri kigano gena bifashe nguteka mitwe biri nayibanze gukira isaha imwe sister gukira isaha imwe ndeba yapira sinaga bayakuvuye rero mwebwe mushimira Imana kubera ko yabavuye munamushimira uwo muganga wanyu kare ngiye wabyoreze abimana koko kibyiwe byose ngo kubera iki muri commentaire batubwira abantu abaganga nta nubwo biba bitavapfumu ni abaganga bagakono mutubwira abaganga bagakono maze kuri kororika ariko ye n'abatubuzi nuko kabisa vuze abatubuzi no mpamvu nawe ntacyageraho niyo mpamvu ntacyageraho arahindagirira ikigali ariko na basigari mayibobo abana barindwi mu cyaro afite bane hano kandi kamaze no ngo afite abana barindwi ku mugabo umwe cyangwa ku bagabo babiri ego kumana n'abagabo babiri batandukanye abagabo 2 batandukanye bamwe babyeho 4 ubwo 4 nibo basha kubabwira abandi 3 kukazi ko yababyaranye na mayibobo ntago yabasha kubavuga ariko naye bishoboka ko uzanye amatiku nagutoma keza mwonye kumwongerera igisebe nuko ntago ari amatiku kare yandarika yakabana no mugisha no mugisha ariko ntago abakunda nese abita none se nimba ari cyo varane kigara kohereza ndabizi neza ko ricyo yohereza yohereza iki basanga nayo menshi niyo nzobe rumva aribo bagiraga uruhare kuba wamurye mu dufaranga twebwe turahinga murahinga duhinga ibishyimbo duhinga imyumbati zabaye ikibatsi dore zaratse kubera guhinga zabaye ikibatsi dore n'amabuvu yarashinkonkotse surabona atari umuhinzi ubu ansujira nkanaje munsi yashatse no kunkoronda byanga kuko arahanda mu ntoki ze gusa mbabarire ndikuvuga ibyo nzi nabonye kandi ngewe mbere yuko ujya muri n'uyu nguyu sinzi umuntu amuhaye nimero urabona ngo azasura yose uyu nese si wiwabo mubaze twumve sister uzasurayo nzasubirayo yego nzasubirayo ako wenda reka tuvuge n'ibindi tubisubire mama keza kuri kamera musembaza uramuharabitse pe kandi yarayiharabitse ntabwo kabisa wowe wabwigira shitani kinyuma kamera mvaga bavugana neza
iki ahubwo kuko ugira shitani muri wowe none se yicaye mu kiganiro urumva isahinduka nese mukanya ntabwo yambwiraga ati ukiragirwa ngo cyaratunaniye n'iwacu cyarahukanye n'abagabo babiri cyaratashe cyagiye mu mujyi cyagiye guhobagira i Kigali ngo ari kuburana isambu ngo ari kujya mu bapfumu bakamuruga akapfa imburagiye ariko rasambu niyo yarazize none isambu yikiye uko yagiye kundogesha kugira ngo bikunde kumva Sheba ari yaramukoze Sheba uyoboye ko yamaye amadolari kugira ngo nkundane nabo ariko mu muryango wose wagiye kuri Kayose ari impamvu none se ko ngiye munzwe rega mfite nyashi mfite n'amari arafunze kuko nawe muri abo ko nakugemuriye abo bantu bagukunze oya ntabwo nyamunze ko nta muntu ntabwo jewe rwose ngiye ninafungwa ntimuzangemurire abastari n'abantu bakunzwe dukunze gupfira muri gereza kubera ibintu mwaduhereye gereza ntabwo mbishaka muzabireke oya reka tubivuge zarya ibigori niba senze imari ejya gufunga reka tubivuge mu kiri kiganiro zaza kuganira turabireke urasubira kwa Gamakeza kagiye yarakaye byadanje nibwo warukiza yanze no kunyereka hataha naraye muri rogi yarayacumbitse yenda haza ariko ntabwo nakujyana atabishaka ubwo sinzi impamvu gusa na telefone afite abantu mukurikiye Gamakeza mu mukuru mu mugure telefone yaje mu cyaro mu mugure telefone Gamakeza njye kwimusabira muri commentaire abari mu numero ipininzemo yari mu gukoresha ngo nagariye urahamagara umuntu aguza Gamakeza cyangwa umuhamagara muhuze nawe mu mugure telefone na telefone afite urumva nabwo atari ibibazo ibaze rero umuntu waranze gukuramo ku mufuka ngo ajye gukora ikiyede ajye gucuruza inyenya nk'abandi ngo kure telefone ese nima nagishoro ngo cya igishoro cy'iki se yakoze nese ukabaje hano uretse kabaje hano uretse tikema namutegera ariko nima namuha none se urumva atagowe urumva atagowe umva ntabwo na bose amwe abagore mwe mwahetse gucuruza mu mabuno yanyu mugakura amaboko muvuga mugakora mbwiye mutuburira abantu koko ngenge kuzishakira amakuru yanjye ahagije yanukira ngo mu cyaro ko iwanyu ndebe neza cyangwa cyishoze cyangwa mbaze ni Gamakeza afite abana barindwi nizo usanga tabafite uzaza upfukame hano uzaze kandi baba mu rugo baba mu rugo ni wowe wacubitse baba mu rugo kandi mubwira ko abi wawe yubuye nese ushaka no gutoragura abandi bana urumva ukabazana mu rugo bati ni abana be ngenzi ko bucukumbuze bwanjye nta kibazo nyamara ako se wowe uramwakanira ushigiye kuki kuyunguyu ari we Gamakeza afite Keza wenyine niko abatetse imitwe ngenda bizi kuko Keza yaramuzanye ni Kigali ndamubona aha ibyo ni byose icyo bataje ava mu cyaro mwari muri kumwe se aho yabaga mu cyaro mwari muri kumwe abo yakunanye nabo n'abayaryamanye nabo mwari muri kumwe wasanga y'abana bareraga nko nanjye narera abana batarabanye none se utamupimye kandi uyu nguyu ubeva vindi mwe ko ari kubikwemezwa bihakana ubundi ushingiye kuko none se uko Keza wabo simaze niba nakweretse uwo mwana umwe abandi basize mu rugo uri kuburana iki ngenzi ishakira amakuru gaswere nawe nadupfa mugabo utagiye uvugishkuri wowe uri kumuburanira nkandi kutazi wabaho turuka none se uyu nguyu tubwirwa n'iki ko urumva wasanga ari umuntu wo kwa se cyangwa kwa nyina yawe cyangwa undi gutyo gusa kandi babyemera uri kuvukana mu nda tuvukana gutya mu nda ya mama na papa urwakanga nyuma ye duwa gatatu umukurikira bwa gatatu arabyemera se mwatunya n'ingengo arabyemera nakajya yemera ko ashaje yari hano i Kigali ariko aba yumva yuko ari we mu bagore bashimishije barenze ngo bafite ngo amabuno ngo bafite ngo amabere yakururutse nk'ikibe ry'inka aba yumva nyine afite ngo inzobe ngirenze nk'iy'abazungu mani aba yumva nyine ngo ayoboye abagabo b'i Kigali agakunda umutinganyi nkanjye agakundwa n'imisi ahubwo ngiwe unamwiyamira ntuzongere no uzamubyibuti kundana n'abagabo b'inzererezi gihe ntabwo ndi bayibobo sibyo ajye mu bapfumu ajye kubona ari amasambu bamunyaze gihe ntabwo ndi kumwe nawe niba baramupfuye yarakize agenda ashimira Imana iriya roho yasabye Imana ko yashimwe yitwa leta agenda yipfiremo ahure neza burundu apana kuzajya ho usistenza abantu ngewe nibaza n'icyatumye yiheba kugira ngo avuge ngo umutima yawuta muri toilette sundi wamuhaye nawe ndeba nyine no shitani reba uko runyenye urebe reba ntubona se n'ameza fresh abadukurikiye kandi bisoreze shama yavuze buri kumburanira ngo wasanga ngo nawe wankunze ariko reba ukuntu no mwene wanyari mwiza ashaka Gamakeza yisubiraho agenda yunamira umuryango asaba imbabazi arigendeye tuwaguye no gutuma twareba nabi umwe asigaye nantinya byandenze nawe nabonye umugore wawe yirirwa ngo yagiye yubanga oya nabonye wa mugore yarasenga abandi bagabo abandi barubonye yige oya wa mugore wundi ngo wabyare umwana wabyaje kakana buriya mukecuru uriya ni ukusebanya no kugira ngo uri umutungo byarangiye uriya ntabwo mbashaka no guhura nawe bariya baje bantuka imitwe kugira ngo bikunde bayifashanyo kuko bazi neza ko mbona udufaranga bafite n'imitungo hirya no hino ariko kaba turisoresha Imana ibaho umugisha
mukomeze mwibaraguzwe murakoze cyane nitwa Uwineza Clarisse yitwa Uwineza Clarisse, ari umuvandimwe wa Mama Keza.